Abanyarwanda bakeneye umuntu wibutsa ko ari ubwoko bw'agatangaza. Bakeneye umuntu babwira ko ibyo Ruganzu yakoranye n'ibisumizi bye gahindira akabikorana n'abashakamba be byanashoboka kubikora mu mikino. Bakeneye umuntu babwira buri munsi kuri Fan Club ko u Rwanda rutera rudaterwa. Uwo muntu ni njye. Hamwe na Perezida Kagame, u Rwanda ruhara rwese imihigo mu guteza imbere umugore. Mu mikino biracyari inzira ndende, gusa niyo mpamvu ndi hano. Hamwe na Fan Club, abagore bazahabwa ijambo, bazatera imbere kuko bazahabwa umwanya, bazatera imbere kuko tuzabageraho buri munsi, bazatera imbere kubera inama n'amakuru meza bazasanga kuri Fan Club. Iyi kamera yanjye nibwo buzima bwanjye. Ntewe ishema no kuba Fan Club imfasha kugeza ku bakunzi b'imikino amafoto ateye amarembezi, ndetse no kuba ngererwa icyizere n'abasura urubuga buri munsi. Nambaye umupira nko kwemera inshingano z'umwuga nahisemo. Ni icyubahiro ngendana nacyo buri munsi. Haba mu mvura irenze impangukano, Hoziyana yaririmbye, cyangwa se igicuku kinishye, inkotsa zumvikana henshi. Nzaharanira ko Fan Club iba iya mbere mu nkuru yose y'imikino. Nzakora ibishoboka byose ngo Abanyarwanda babone amakuru y'umwimerere kandi asukuye. Nzitanga bishoboka ngo nshyire mu bikorwa inshingano zanjye. Nzahora nshyira imbere ukuri mbere y'inyungu zanjye bwite. Ahari ntabwo ubizi, gusa mu 1412 ubwo Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi yari amaze umwaka ku butegetsi, yaje gutangiza imikino Olympique mu Rwanda. Yaberaga ku ngoro y'ubwami yari Gasabo kuri ubwo. Amateka nk'ayo mvuga ashesha urumeza. Nzaharanira ko no kuri Fan Club ahoraho buri gihe. Ndiyizeye ariko siniyemera. Nzashyira imbere umunezero wa buri muntu, hamwe na buri umwe uyu munsi n'ejo, hamwe na buri umwe none n'iteka ryose. Iyo nicaye ku mashini ntunganya amashusho, mba ntekereza umufana uri yo kure. Kuva hakurya ryabuye ry'abagenge ry'i Gakenke, ngo ryari ryarazengereje abaho, ukagera hariya amajanja ya bya birenge bya Ruganzu ku musozi muremure ubarizwaho intwari wa Bisesero, iyo za Karongi. Fan Club izabikugezaho mu mbuga nkoranyambaga zihiga izindi. Nibyo, nibyo koko amateka tugira abatsinzi. Nanjye nzakora ibishoboka byose ngo dukomeze gutwaza gitwari, kuko bene Gihanga ubusanzwe duhuje amatwara.